inwa imana muhammad sallallahu alaihi wasallam muri haditha ratubwira ati tahadu tahabu muhani impano muzakundana impano ishobora kuba ikintu gifatika ishobora no kuba amagambo meza wabwira mugenzi wawe impano ni kimwe mu bizana ukundo ijambo ryiza kugira mugenzi wawe ni sadaqa inwa imana sallallahu alaihi wasallam muri haditha ravuga ngo al kalimatu tayyibatu sadaqa ijambo ryiza ni ituru utanze mu dini y'uislamu dukundane duherezanye impano n'umwanzi wawe ugerageze kuba umuhereza impano kuko ni kimwe mu byongera urukundo hagati yanyu.